Ndabasuhuje cyane. Amazina yanjye ni Randy Roxam nk'uko YouTube channel yanjye ibigaragaza. So mureke rero dukore survey twita Google form. Google form kugira ngo turayizi imwe abantu buzuza mu buryo bwa attendance list. Dushaka gukora attendance list rero dukoresha Google. Ndakeka abantu benshi bafite ama Gmail account. Wowe ujya mu ijambo Google bisanzwe hamwe usacinga ibintu kugira ngo Google tuba tuyibona hano. Aha warangiza ugakandamo, wamara gukandamo hano ugashyiramo ukwandikamo ngo forms.com Google. Ngiye hano. Iyi niyo dushyiramo forms.com Google, hanyuma ugakanda enter ugasacinga. Birumvikana nyine ugomba kuba uri kuri internet. So urabona ko baraduhereza link cyangwa se ahantu turi bunyure. Ngiye hano baraduhereza ati Google Forms free online survey, ukandemo. So urabona ahantu hingukira, hano hantu hingukira urakanda ahangaha. Aha muri go to Google form ukandemo. Ubona uburyo gukoresha telefone yawe ukawategura fomu mu minota itarenze ibiri. So hanyuma uhitemo email yawe cyangwa Gmail account yawe ukoreshe wendi yanjye. Uhitemo nugeramo ugashyiramo password. Mara gushyiramo password ukande next. Birumvikana ko ufite internet. Ibindi kubikora nkoresheje telefone mbere ku buryo wakora form mu minota itarenze ibiri gusa. So yanditseho untitled form urakanda muri iri jambo ubundi ushyireho title. Attendance list day 2 nuraini trainings digital Literacy. So hano hashyiraho description kanditse ngo form description ndetse washyiraho ngo enter information, hanyuma ushyire ikibazo cya mbere. Yego ikibazo cya mbere hano handitse ngo unintended question. Ushyiremo first name, first name. So dushyireho ikindi kibazo cya kabiri arakoresha short answer. So nkuko mubona hano haba harimo utuntu twinshi short answer paragraph, ariko kubera ko izina ari ritoya arashyiraho short answer. Hano hasi hariho plus, hano hariho plus niho dukora kugira ngo hajyeho ikibazo cya kabiri. Urakanda kuri plus hajyeho ikibazo cya kabiri.
last name. Last name. Yego. Naho ni short answer, dukore kuri plus. Twongereho tuti araza gushyiraho gender. Gender. So tushyiraho short answer. Hanyuma hano dushyireho teaching level. Teaching level. Teaching level. Twongereho hano hasi dukore kuri plus. Ariko turahitamo hano then ukande kuri plus wongereho ikindi kibazo. Province. Kanda hano hantu handitse multiple choice uhindure kugira ngo uze kwandika short answer. District and sector. Hano dushyireho district. Short answer. You can deploy sector. Can do shire mori short answer. Unjero plus. Zeno gushire mo working school. Ichigwa kora ho. Short answer. Can do kuri plus. Aze kwandika umutereni cyangwa se uraza kuzuza ino fomu aze no gushyiramo teaching subject. Okay. Hanyuma ukande kuri plus aze kwizurizamo teaching email. Email address tukande kuri plus. Phone number tukande plus. Twongereho tuti head teacher phone number. Head teacher phone number. Short answer. Inyuma aze kongeramo ati ID number. ID number. Tukande plus. Aze kuzuzamo center name. So uyu ni umwirondoro uraza kuzuza ino fomu
araza kuduha. So iyo rero ibintu biri required atagomba gukora icya kabiri adakoze cya mbere ubigira required, hano ukafungura ukagira required, naha ukagira required ku buryo atakora icya kabiri adakoze icya mbere kikibanjirije. Required province required district required sector required, hose ukabigira required kugira ngo nyine ataza kubisimbuka. So ntagashobora rero gusubmitting iyi form hari ikibazo yasimbutse, ntago byamwemerera kubera ko uba wakigize required. So urabona rero ko form yacu yuzuye, ahangaha niho nuza kwinjira muri form yawe wamaze kuyibahereza bujuje, niho urasanga ama responses. So baratubwira rero ko nta zina twayise aha, and it's all untitled, ubwo urakandamo uyihe title, kandi ko title ihitizaho ya yindi washyize ubwa mbere hejuru. So ubwo byarangiye, title yaje, ubwo form yacu yarangiye, tugiye kuyisharinga abagomba kuyuzuza. Urakanda hano niho handitse share, kandeho. So bareto baguhereza rero ama email, kuba washyiramo ama email. None rero kugira ngo kopiye link y'iyi form urakanda hano, nukanda hano urahita wabona link y'iyi form. Akande urabona link bayiduhaye ngiriya, noneho tugiye kuyigira ntoya, urakanda hano kugira ngo ino link ibe ntoya uhavivure. Kanda hano link bahita bayigira ntoya cyane, nyamara kuyigira ntoya urakanda hano handitse copy, hanyuma link uyikopiye ujye gupestinga ku rubuga rwa WhatsApp cyangwa se ahandi hantu wifuza ko bahita babona link y'iyi form ku buryo bworoshye. Dukande copy tujye gupestinga kuri WhatsApp. So mwakoze cyane rero, ngayo nguko ni ukubategura fomu, hanyuma ibisubizo ukabibona mu munota nko guhumbya. Reba rero ko aho kuri iryo jambo ryanditseho subscribe ryamaze guhinduka umukara, nusanga ryamaze kuba umukara ubyihorere, nusanga ari gisa umutuku urikandeho kugira ngo nkorere subscribe tubashe kugumana. Murakoze, bye bye.